buriya mace ni mace nyine bitewe nuko wayiteguye. Iyo witeguye rero wowe wiha kwanza icyizere, ibindi bikaza nyuma y'ifembe musifuzi. Hanyuma coach, equipe itsinze ibitego 2-1 techniquement equipe ya APR wayirushije. Mwebwe muri kureba ko twakinye nyine tekinike niyo ngiyo yadufashe gutsinda ibitego 2 twabana hafi 85. Iyo niyo tekinike. Hago tactique mu bazeti byagenze gute. Niyo twakoreshe dutsinda ibitego. Ko bo bakinaga kwanza baje bazi ko bari butsinde biboroheye cyane. Nkuko bisanzwe ubundi mu mateka ngo ntabwo Etincelle yatsinda APR. Ako jona nabi yakenda vuba ntabwo ari hame byo kudatsinda, byo gutsinda cyangwa gutsindwa. Icyo tuzi ko nuko tuzatsinda. Tutsinda rero kubera iki? Kubera ko abana urabigisha ibyo ushoboye kubigisha bakabyumva neza kuko baracyari abana. Ikindi cya kabiri nonda ubuyobozi bugaragaza ubukoresho bushoboye kose kugira ngo butwegere, ariko ntabwo byaba byiza nko nyembi bishaka, nibishoboka bikaba byiza twagera kure. Isabwa rero nabafana no gutinyuka. Nubundi ejo abantu twagiye impaka kuri radio imwe ntibuke Kigali bivuga ngo APR ni nkuru, nabyo ntabwo ari nkuru. APR irakize ariko ntabwo ari nkuru. APR irakize. APR ifite amafaranga kuko n'undi kinyarwanda cyasho kitumvikana neza. Ifite ubushobozi ariko ntabwo ari nkuru kubyo abantu bava ngo iratsinda iragenda gutsinda gusa ntago byari gupfa gushoboka. Bitewe naho umwanya tukindi cyanyuma n'umwanya turimo nawo utuma dushobora gukora imbaraga dukora n'ibitangaza byinshi cyane kugira ngo tubishore kuva ku mwanya turi ku mwanya utashimisha utari mwiza. Ariko ko cyane twebwe turabanyamakuru akoranya ngo nadufashe nk'umutekinisiye. APR yagize intege nkehe. Nyewe ntabwo ndi umutoza wa APR, ntabwo mbizi ahubwo ngiye umutoza wa Etincelle, mbaza ngo ahubwo Etincelle yagize imbaraga hehe. Etincelle yagize imbaraga mu busatirizi no guhuza umukino. Nyuma hari byo mwabivuze ubuyobozi butari bwakora neza. Ntabwo navuze ubuyobozi. Abantu bayitetse ubuyobozi bwo kwa manota meza, ariko abandi bari abakunzi bose ba Etincelle bazi ko kuvuza ingoma ko iki ari byo byakora ikipe, ariko hari abandi basakuza kubarusha ariko ntibagere kure. Sasa no kuvuga ngo hari icyo nashaka kuvuga, no kuvuga ngo kongera ubushobozi bw'amafaranga. Gutsinda ntabwo itsinzi yapfa kuza gutya, ntabwo iki bitangaza cyararangiye buno gukora. Ariko kocha ubwo twari turi kumwe Bugesera warambwiye ngo abayobozi ubabona kuri match, usubiramo mu ijambo wakoresheje uvuga ngo match ni nk'ubukwe, ni nk'ibirori, ati kuyitabira ni nkuko n'undi mwana wese yayitabira. Uyu munsi noneho uje ubashima cyane. Niba barabyumvishije bagahinduka bakaza, nayo ndabashima. Niba ataza nzabagaya. Baje se kuri no bari bahari nawe wabonye. Baje barayiteguye. Bari ibintu byinshi byahindutse nyuma y'amacha Bugesera muri Etincelle. Hanyuma coach watangaje mbere kuvuga ngo 100% APR yitsinda. Ari wiringiye iki? Wowe se wabonye nakubeshye? Tuje ntakubeshye se ubivuga ngo ntacyo ndari nigenye ibyo nakubwiye nibyo birabonetse, agombaza ufite irihe banga nakubwiye ngo nari niringiye iki, ibanga niriye. Ibanga nari babwirira. Ibanga no kuvuga ngo twebwe tuza muri Etincelle twaje dusanga ikipe isa nkaho ntayihari cyangwa iri mu marembera. Ubundi nkuko umurwayi yabarwaye akava kuri centre de santé akajya kuri bitaro by'akarere akajya HSHK bamugeze Kanombe agara n'umuganga mwiza akamuvura gakira. Natwe nibyo twakoze rero muri Etincelle, ngo ubu nibo mpamvu Etincelle imeze gukira ugenda yubaka. Hanyuma coach action yabayeho mbere yo gutangira umukino, umukinnyi wa Bivura kanga kwinjira mu kibuga. Bivura bigasanga umudefense bigahurirana n'uwaperi nawe bikagenda gutyo. Ku ruhande wenda rwawe rw'umukinnyi wawe nibyo wari wamubwiye? Oya ntabwo nakwigisha sibyo ngibyo. Ntabyo wabonye? Oya abakibagiraga ibintu byinshi cyane ntabwo bijya mu bantu. Nose yari guhamiriza mu kibuga, nijya byo guhamiriza mu kibuga. Ibyo ni ibyo rwose niko yumva ibyishimo bije kumurenga. Agakora nibyo atatekereza bimubaje ngo bisi bakora kabisa. Atarajya no muri match. No muri match yabikoze. Yahamiriza mbona kandi gwamiza mu kibuga. Sasa ndavuga niko bimeze, ndafite ibisazi bye. Kuko niko bimubwira. Akoca mufitanye match yindi na APR mu gikombe cy'amahoro. Ubu abafana wabwira ko mwiteguye gukora imina ya APR nanone. Ntabwo ari ngewe ndi nk'imodokari ushaka kohereza aho ushaka, ushiremo isansi nyinshi kugeza aho ushaka, washamo nk'eye yaba ntayo ntive aho iri.
urumva wimbaze wowe president yari hanze ngene mubaza ati wowe president urabibona gute kwa bana gushimisha uyu munsi ese ndashaka kwa kabiri gushimishe ubwo niwe uzi icyo ari bukuri jewe urambaze gute nyina ngo nejo ambye ngo dukine twakina nejo nabye ngo dukine twakina president niwe kiongozi ba niwe byose ngewe ndi umukozi yambye ngo kina ndambye dukeneye iki yagishirariya akishima. Kocha abafana bawe batangiye kukwizereramo ndetse nta nubwo abenshi bitaye ku byo by'ubuyobozi barabatuye utabeke na gihari igikombe kiramanuka. We gira icyo tubwira n'abafana baze kucyumvaho ku giti cyabo hataje mu bintu by'ubuyobozi. Nawe ndi kumva neza. Ndakubwiye nti kwinjira hano abafana benshi bari kwizera ko Bekeni mu gihe hari igikombe ashobora kuzakimanukana Rubavu ndavuga igikombe cy'amahoro. Kandi barakwizeramo batitaye n'ibiri hagati y'ikipe n'ubuyobozi kuko umufana urabizi wagendana n'intsinzi. Turashaka rero icyo wavuga dushyira n'ubundi abafana bamaze kukwizereramo kuko bategeza ko na match zisigaye uzatsinda. Buriya abafana bo njye mbizera na gakeya cyane. Abafana ni nko umuntu ajya mu kabare ugafata umukobwa mu kabare ukamusengerera none agashima ejo utamusengera akakwita ibitutsi izina ritari ryo. Yewe uri umufana yakwishima none sibo gwa mbere aba muri Eteseri yimbayemo n'ikipe yanjye yakavukire ndajyanye mu gikombe cya Afrika njyana muri Sekafa hako byarangiraga tu n'ubundi iyo byahindutse barampindukana kuba n'uyu munsi bashobora kuvuga ngo nibyo nanjye ndabyemera ko ari byo kubera ko bindi mu mutima wanjye ariko nanjye hariho imbaraga zishobora gushira hago umufana we kugira ngo yishime nyine arabona ko hari cyakozwe abandi bakoze ariko uruhare rwe yewe sindarubona ariko uramutse runabonetse nabibona kuri komite kuko hari byinshi cyane bigomba gukorwa ugasanga ni nk'umuntu umwe cyangwa se abantu babiri cyangwa se batatu ariko benshi baramutse bagize buri muntu azanye make afite akashira ahantu n'uve Eteseri yakomera ntacyabuze idakomera ntabwo bisaba amamiliyari menshi president Coach wavuze ko aha kuri stade Umuganda twahita nk'ikuzimu APR iraje wa munzenzi wawe urayikubise ariko muri cyafite umukino w'icyamahoro munzenzi urakomeje buriya icyo kibazo gikomeye mu Rwanda rumwe none ku wa gatandatu ejo ni ku cyumweru ku wa mbere ku wa kabiri tugakina match na APR APR ifite abakinnyi benshi kuturusha twebwe ngiye muri Eteseri mfite abakinnyi benshi nshobora ko mfite abakinnyi 20 15 barakinye match uyu munsi barayirangije undi kuvuga ngo bararuhuka asigaye abandi batanu bari hanze nabo badafite imbaraga nk'izabarimo gutsinda byose byashoboka burya umupira ni mu mutwe buri mukinyi bitewe nuko wamuteguye baramutse baduteguye neza ntajya tuma tudakina twakina n'ubundi twakina gukina bwo twakina tunizera gutsinda ariko bisaba ko abantu sur le plan finance baba bahagaze neza umusifu yacyo bayinengaho genda umutoza kabisa ngo mbivuge nabyo byumve genda umutoza nawe n'umusifuzi azajya akora ko byumva uko bishaka hari aho abantu bazahurira tu hari ahandi bazahurira tu muri umuntu afata icyemezo imbaga y'abantu hariya ikacyemera cyangwa ikajujurya ariko yayifashe ngewe ntacyo mfata ntabwo nahangana n'umuntu